rifatika nuko mu gutangira umwaka twabari imiryango igera ku 1600 yabanaga mu makimbirane, ariko hamwe n'abayobozi ndetse n'abandi bataraha inzego zitandukanye twarabasuye, tugira umugisha wo kubasha kumvisha abajya kuri 117 utajya afite imiryango 199 dukomeje kwigira kugira ngo ive mu makimbirane. Iyo nibasha kumenyekana mu makimbirane turayenda intebe imenya dushingiye ibibazo bageza ku bayobozi, ariko wasanga hari n'imiryango. Aba bayobozi rero imiryango irahanga twabanje kubashimira yuko aho bari babaye bashyikirwa mu miryango y'intangarugero, tubabwira yuko rero hano baje kwiga kugira ngo bagende ibyo bize bazabigeze ku bandi. Umuryango utekanye utera imbere, umuryango utekanye uteza igihugu imbere, unasimbutse n'akarere muri rusange, ariko umuryango urimo ibibazo twabonye ingaruka bitera, harimo gukubita no gukomeretsa, harimo abiyahura ubuzima, harimo abana bata ishuri. Iyo mwabonye urugero rw'uwakinnye mu ikinamico tubonye, aho umwana yavuye mu bakajya mu muhanda kubera kutumvikana kw'imiryango. Ibi byose rero bisubiza inyuma. Iyo umuryango utabanye neza, habamo gusesagura, harimo abashakira ibisubizo hanze y'urugo, harimo abajya mu tubari kugira ngo biyubagize ibibazo bihari. Ibyo byose bigatuma nyine imiryango yacu idatekana, ariko hakajya n'ibindi bigenderamo. Ibyo rero nagira ngo bihereho bashimira abantu badufashe kwihuta igikorwa aya mahugurwa, ariko nanavuga ngo aya mahugurwa tuzakurikirana yuko ababigishijwe ababemeye ko bahindutse kurusha batashye ari ibintu bishya kurusha uko baje, tuzabafasha kugira ngo ubumenyi babonye babugeze kuri bagenzi babo basize mu miryango. Nanjye ubwanjye rero hari ibyo mbona biba byiza byafasha umuryango wabo mwiza. Birumvikana hari ibyo bavuze ntazi ko twese dukora, usanga akazi kenshi nk'abagabo hari abagore. Urebye igihe tubyukira nanjye ubwanjye ndabasha kubabwira n'iminota 30 imbere yanjye kugira ngo igihe iratunganya, ariko hari umusaza atandutse no guhamya ati cyangwa se umubyeyi ati nabyutse nsanga ngenda ari mu gihe mu bindi, umugabo yamanagura inkweto, umugabo hari n'ibindi yagoreye, ushobora kudanagura inkweto ukamwunganira ugira icyo ukora kindi ku buryo nibura mwese mukuramo mu nshingano. Ibindi byagarukaho cyane ibijyanye no gushimira no gushimira, usanga akenshi tubarirwa gushima rwose. Ndagira ngo ibyo mubwira bagenzi banyu mujye mwibuka gushima. Niyo habaho umwanya wo kunenga bitagenda, ariko dufata akanya dushyimirane ku buryo byabaye byiza. Nitubara no gushima ariko banagize no kunenga, niba ari cyo mugenzi wawe akora kandi ubona ko kikubangamiye, mu kiganiro cyiza bitarimo gukomeretsanya, mu buryo butari ko n'uko bimeze gutya, mbese mwigengenge cyangwa se mutangire ikiganiro ku buryo budakomeretsa, ariko nanone si byiza kubana n'igikomere, ukabana n'umuntu yenda ufite ikibazo ukabyihanganira ukumva ko bizakora gutyo. Hari igihe rero uca mu buryo bworoshye utamukomerekeje, ukaganira ku kibazo gihari, ukacyungana ibitekerezo. Nanababwiye ko bibaye byiza hari ibitekerezo kuri ari n'umuryango, kuko binanirana mu muryango tukabyagura, ariko duhereye ku muryango hafi, abantu baba hafi, abo basengana nabo turabizi ko abenshi muri mwebwe ubushakashatsi bugaragaza yuko nibura 99% by'abanyarwanda ni abasenga. Ayo n'andi mahirwe aho musengana ukagenda muganira kugira ngo murebe uko mwagira inama. Hari ibindi twese dukora kandi nabyo mbona bibangamira imibereho y'igihugu. Iyo tuganira n'abantu muri rusange, ikintu cyo kugira ngo ugire ibanga wumvishe umubano, ubundi biragoye kuvuga byose, ariko umubano ntacyo ukwiye kumwisha. Ibyo nawe bigeze kuvuga kuko tuganira, hari ibyumba bindi tugira duhisha abo twashakanye, ugasanga telefone yawe ntiyayinjiramo, ugasanga ufite amapasiwadi muri telefone menshi. Ndagira ngo rero ibintu byose iyo haza bize uko gushaka kwiheza no guheza mugenza kuri gahunda zimwe na zimwe, harimo n'ibyo mwavanze bizamo no kuba hacamo umwanzi satani akaba yateza ikibazo. Ubwo n'ubu ufite password mu
hano aho gushaka ababeshya nk'icyumba kindi wafunguye muri mwebwe umufasha wawe cyangwa se mwashakanye utazi nabyo bituma umuntu atangira kugira impungenge. nta mpamvu yo guhishana amakonte n'ibindi byiza ko mubiganira rero agatekereza ko ugize ikibazo kandi ufite ahantu ufite ubutunzi buraguhishe ntabwo ari byiza kugira ngo iyo habuze n'ibibazo byawe ushaka kurangira mwese mubihumuyemo. Gufashanya nabivuzeho ndetse natwanagatse uburyo kubera abana ingero bigana Kinyarwanda babona ngo bahetse ababwiriza mu mugongo mu bantu bize za bushobozi n'ibindi ariko twita imitasiyo cyangwa kwigana ibi dukora n'ibyo abana bacu babigiraho twafashe ingezo kubiganiraho uko mubanye mu rugo rero niko abana banyu bazazubaka kandi ubwiko ingo zikomoka kuri mwebwe zikwiye kuba nziza n'abana bazikomokaho cyangwa se bavuga mu izo bakamenya nta karugendo baba bigizemo uruhare. Iyo twitwaye nabi mu miryango yacu birangira bigeze mu bisekuruza uko abana bagenda bakomokaho bakagenda biganira imico. Ni byiza rero twiga kubaho neza tukaganira mu biganiro tugirana tukabishyiramo n'abana bacu kugira ngo bakorane mu muco wo kuganira ubona nk'igisubizo cy'ibibazo byinshi bitandukanye biboneka mu ngo. Gufatira hamwe ibyemezo nta kuba ngo ni mugabo nta no kuba ngo ni mugore kubera ko twabonye ko habayeho n'icyo kumva uburinganire nabi. Birashoboka ko ari aho wajyana 8% na 20%, birashoboka ko wajyana 5% ariko uburinganire bwumve neza mu buryo bwo gufata ibyemezo bihurize hamwe tuganiriye nabyo bifasha mu buryo bwo kubaka umuryango nyarwanda utekanye kandi ubanye neza. Ngana ku musozo byinshi biravugwa n'umushyitsi wacu mukuru ndagira ngo ngaruke ku ruhare rw'abafatanyabikorwa amadini n'amatorero bose mu byo mwigisha byo tuganira mu materaniro ndetse na za misa n'ahandi turadusenga ukwemera kwacu gutandukanye bifatanye kwigisha ko dukwiye kugira umuryango mwiza. Iyo dufite umuryango mwiza nk'uko nabivuzeho bitanga umusaruro ariko turanashimira nanone n'ibyo dufatanya ndetse n'abafatanyabikorwa abandi batari madini n'amatorero kudavuga abandi bafatanyabikorwa ba NGOs yaba izo mu karere ndetse n'izo mu gihugu no hanze dufatanya mu kubaka umuryango nyarwanda. Ndagira ngo nzabasabe kandi mushishikarize abaturage ndetse nabo muzaganiriza kujya bitabira gahunda za leta. Burya bimwe mu bibazo ubutumwa bwinshi butangwa buza mu biganiro dukora mu miganda mu nteko z'abaturage mu gukora imiryango aho usatangirwa ubutumwa bwiza ndetse tukabona umwanya wo gukemura ibibazo biba byagaragaye. Ndagira ngo babwire igihugu cyacu cy'u Rwanda cyashyize imbere ubutabera bwunga. Ubutabera bwunga ubu kwiyunga rero twifuza ko ibibazo byavuka bitaba intandaro yo gusenya umuryango nyarwanda ahubwo ubwiyunge kuganira nubwo hari ibyaha bitungwa harimo icy'ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa se na jenoside muri rusange. Icyo cyaha ntabwo cyungwa, icyaha cyo gufata umwana ku ngufu ntabwo cyungwa ndetse n'icyaha cya ruswa. Ibi ni ibyaha bitungwa kandi bidasaza. Ibindi rero kuko turi abantu aho twaba turi byaba byiza yuko abantu bajya babiganira bagashakira ibisubizo hamwe kugira ngo ingaruka z'ibyo bitera zitagera ku miryango yacu ndetse no ku bacu ahubwo dukomeze twubake igihugu nyarwanda nk'amahitamo y'igihugu cyacu. Amahitamo y'u Rwanda dushingira kwa Perezida wa Repubulika harimo ubumwe n'amahitamo ya mbere. Dukomeze twubake ubumwe kandi muri turabaka ubumwe bwacu n'izo mbaraga zacu. Ubumwe bwacu izo mbaraga zacu. Ndabashimiye mureke twakira ijambo ry'umushyitsi mukuru baraganira kuri ibi. Murakoze cyane. Turabwira n'abirinda ubwabo, turabwira n'abo tugari mugenda mugasanga aba bantu kugira ngo bakore neza ariko muzabakoresha sibyo. Aya ni amaboko tungutse n'umushyikari ugera mu mirenge ugomba kubereka abaturage ko bahuriwe kandi nabo tujya tumenya ngo bakoze iki uwo muzabona adakora azabagutera umushyitsi byo twese twiyemeje kandi imiryango ibana mu makimbirane ahantu henshi hatandukanye mu karere kacu. Yaba aho mutuye no kure gato y'aho mutuye umushyitsi mukuru n'abayobozi bahagarariye amadini n'amatorero kandi
bizagende byaguka, tumenye ko dufite umuryango mwiza kandi utekanye. Nayagize inshingano z'abayobozi b'abakozi banditse bari aha n'abandi dukorana, tuzagerageza gukurikirana imiryango idufashe gukora akazi itunganya ibyo twakoraga. Ndabashimiye